Sangu bihita nibiju. Nyamenye ko kunda sanaze bibiju. Data niwe muntu wa mbere wakunze nyabije nibitega muri gasaje. Ntabwo yose yabigo nyitanye kumera menyo. Aho ngo baby. Niba abana basuye ngo barasakuza ngo bararya ngo barituma wajye ukigira n'ikinyabupfura muri ako kanwa kawe. Kuva nabaho n'ubwa mbere mbonye mu pastor tukana no hanzwe. Ubuze ko ngiye kujya mbanza nkasengera inzira ngiye kunyuramo kugira ngo ntahura n'abakafiri nkamwe. Sha ibintu. Yewe uratinye kukampamagara hangama? Naza kugura nawe mu gihu. Ese ndi umushumba. Ese umuntu utabasha kureba asha gusomana. Ngo ko nawe uzazana nyine bazaza n'ubyere nuza by'ibibi. Yewe ibintu. Ubwo nubu nakurebye mpita nkubonamo ibibazo runaka. Ubu nibwo ntangiriro kugukura ngenda nkura pole pole buhoro buhoro ngenda nkura ngenda nkura ngenda nkura. Ubu nibwo ugeze rero mu gihe cyo gukunda. Oya urabona nyine navuga ko uramutse uri ibikeri byagenda nyine bikihagira mu nda ugasanga ubyibushye ndagusa yonyine n'iki kintu navuga cyonyine gusa. Mpereze byanjye mpereze byanjye mwese noneho mwese ibyanjye uruki nguruki ujya ducuruza urumogi. Ako mwana ugiye gusara. Ako nabwo uri kubona ubukene buri hantu hanze aha ngaha ukuntu bumeze. Burajagata nk'imbwa. Uzi ko gufata umukobwa wakuye mpinduka ukamusoma ku mabere. Uba uri kurya imitungo wa nyakwigendera. Icyo gihe uri kwishora mu manza rero. Yagiye none kumbona kabaye gato. Ikintu cya mbere ni uguhita tugura inzu. Nyabingi Nyabingi. Hoje eu vou fazer. Vite, Nyavi. Agora pois. Vamos lá, você. Vamos lá. Para onde? Por esse cura que está mutando, mani, ali com gunda musa. Ndesuzanye singunda muzanye nduzanye nyine nguyu ndamuzanye doze ni wa muntu mwe nje nagutumye mukoze wa murugo nje ngunzanye rwose uyu naramwihebeye naso wihebe naso ugukunda umuzanye ngo mukoreshe kiko ntare gitifura muzanye sango mbasezeranye jewe usezeranye usezeranye biki mbasezeranye nyine mu muje mu rukiko hanga ari mukuzanye ntango wa muntu ariko reko nkubaze uzu kumeze nka cyagifuka cyacekaguritse batwaramo ibishingo kigenda kiti imyanda aho kibonye ho. Ubu noneho nupa nkunguzanye umwanda. Uyu se ni yarara. Ni umwanda se. Ibyo ni bibare. Uyu ni umwanda nzanye. Mu intesha rero ni njye. Ahantu muzi nawe nta hantu huse. Ndareba ijisho reba nk'iry'ingagi urareba neza. Ubu usigana nawe umuganire. Kuretse ariko isoni koko isoni ntizica. Ubu njyewe nategereje kuri gita. Cyangwa ikirere ngo uguruke ahubwo ikirere cyakubanya kirekire ahubwo ushatse waba wibwiriza kampa yanjye nanu tumwe akubwiye ko nzane bigerageza iya hapa mpereza akubwiye kuba wibwirije akarikose mpereza karikose amana umwe nesha umwanya akarikose uretse kugenda mpereza urajya he muhereze ntabwo njya asuhuza umuntu mwaza ngaho nimuhoberane basi kugira ngo ushire inamba ku ushire nini n'uburyarya bwawe are are manya are yari muramutse manya yarapfa Akoretse betse. Wakunda kubona ko ze kare. Ako kicyo bifata nka kare. Ngo ufite iki ngarude ni nkubamo. Aka kantu kibata nka nkubamo. Ako sha. Ugize kuba shishu kanyima. None ubaye na karemba. Wafatira. Turabure ses. Umba. Hey.
Mwese. Ni najya nkuririmbira nagutetesha urumva nagutetesha ko boss narakubwiye yuko mugende kumwe n'umushyitsi muri salo ugomba kuguma mu kiko ni mu mwe yawe wahanga hano huje kuguteka ntabyo gutekufe aye nagushakaga harakano shaka kubwiye Go for a phone. Uziko gufata umukobwa akwemindu kamusoma ku mabere. Uburi kujya imitungo wanya kwigendera. Icyo gihe uri kwishora mu manza rero. Ako ni nibikira. He? Ako undi ziko na nziko wakize. Kumbura cyarwaye. Hmm. Bisazana cyane. Ko bushize duhirukanye ndigera mu menyo. Barashaka kunga ko yagiye. He? Yagiye none kumbona kabaye gato. Kandi ndigera mu menyo. He. Ubwo narayiriye nyine. Aho n'ikishimara mu gihe wagiye kure. Umva ngiye namuzanye nzi ko ari umukozi. Kumbi nazanye mu rwayi wanza yarekanze ko yaje mu bitaro. Yaravuze wakoze. Je basaze. Muna rifata akazi kuvuga amagambo ngana kuri iyi. Shiri nzakirukana. Nzakirukana, zirukana ishya. Nzakirukana. Umva ko nicyo gishaka kudutera mu kirere. Ariko. Kuse bikamwe. Terekanga. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm not going to go to the house. What have you scored? I don't
katagira n'ukumva wanjeje ariko ubundi ko mbona ibisazi byawe bitazakira vuba waretse nka kujyana n'indebe unyana he n'indebe bawongiriye neza ubwose nzajya nkwishyura nzi ko ndera ari umurenge uramutse ugejeje ngahita nibera gitifu ageze bya bintwari kare umurenge gose kintu nakunze pastor yavuze ati ubu twese twaremwe mu ishusho y'Imana mita numva n'uzuye umunezero n'agakiza we ubu twese nawe n'abandi twaremwe mu ishusho y'Imana kose kose umwarimwe muki ishusho y'Imana ariko boss ibazagize nk'umuntu uva hano ku isi akagira nko mu ijuru agasanga Imana isa nawe azi n'ibifite ukorera hano kuri iyi si ubwo iyo Mana yaba kiyubashye nta n'isegonda yamara mu ijuru yahita yigarukira umwarimwe Imana isa nawe we wani karita zo utazari nkorera cyangwa ukanteranya n'Imana oya azari nkorera ndamutse ndigukoreye ukaritura cyangwa ukarimene ibyo byose